Dukomeze kari agaciyeho, reka dukomereje ku ijambo ry'Imana twari tubonye hano mu Migani, murongo wa 11 kugeza kuri 13. Ngo mwana wanjye ngo agira ubwenge kandi ngushimishe umutima wanjye, ngo kugira ngo mbashe gusubiza ugize ute wunutse. Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen. Birumvikana yuko muri aka kanya nawe waba muri abo bana ukagira ubwenge, ukaba ukanezeza umutima w'Imana. Haleluya, haleluya, amen. Kugira ngo ibashe gusubiza ugize gute wuyitutse. Ijambo ry'Imana rero ni ryiza cyane, riradufasha kandi rikadukomeza, rikagira aho ridukura, rikagira n'aho ritugeza. Uratambuka umuntu akavuga ati ariko uriya muntu abasenga ibiki, uriya muntu arishushanya, uriya muntu ntakigenda, ibintu avuga ababeshyabeshya. Ariko iturize wowe umwihorere, Uwiteka Imana abashe kugira gute, abashe kumusubiza. Nagutuka ukamwihorera, akakuvuga ukamwihorera, akagusebya ukamwihorera, afite umuntu uri bumusubize. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Afite umuntu uri bugire gute, uri bumusubize. Birumvikana yuko nakugeraho nkavuga ati wagicucuwe, wakigoryiwe, urishushanya, warangiza ukambwira uti Imana igire gute, Imana ikubabarire, ukavuga ngo Imana imbabarire. Icyo gihe ugize ute, ubaye umwana w'Imana, ugize ubwenge. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Niyo ryo jambo rivuga ngo mwana wanjye gira ubwenge kandi ushimishe umutima wanjye. Haleluya, amen. Shimisha umutima w'Imana, bakuvuga ibyo bashaka, bagukora ibyo bashaka. Na Yesu ubwo yaraje ntibagize gute, ntabwo bamwemeye. Haleluya. Gira mugenzi wawe ngo na Yesu ntibigeze bamwemera, na Yesu ntibigeze bamwemera. Niyo mpamvu ngira ngo nkubwire ngo ntabwo bakwemera uri umwana w'umuntu n'umwana w'Imana, ntibigeze bamwakira, ntabwo bamwakiriye mu mitima yabo, ntabwo bigeze bamwiyumvamo. Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Ndagira ngo nkubwire ngo muri aka kanya nawe ushobora kuba umwe muri abo bana b'Imana, ukagira ubwenge. Haleluya, amen. Ukagira ubwenge, ugashimisha umutima w'Imana, Imana nayo ikagushimisha. Ariko ubundi mwari mwabona Imana yanezerewe? Wari wabona Imana yakunezerewe Morodekayi? Warabibonye? Yego. Jya wumva uwo munyenga, wumva ayo mavuta, wumva ukuntu bukomeye, wumva ukuntu bushinganye. Oh, haleluya, haleluya, amen. Oh, haleluya, amen, amen. Iyo uri muri Yesu, imbaraga n'amavuta ziraza zikakujyaho, ugasenga, ukagira kwizera, icyo ukoze kikakozwa mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Noneho hano ku murongo wa 12 uravuga ngo umunyamakenga iyo abonye amakuba aje arihisha, ariko utaraba inararibonye arakomeza akagenda agahura n'iki, agahura n'akaga. Haleluya. Ndagira ngo muri aka kanya nawe ube umunyamakenga. Haleluya, amen. Nubona amakuba aje wihishe, nubona amakuba aje wihishe. Haleluya, amen. Utazaba nk'inararibonye ugakomeza ugahura n'akaga. Birumvikana yuko ubu ngubu nakugeraho nkakubwira ati aha ngaha ntabwo ugenda neza, aha ngaha ntabwo Imana irimo kukureba neza, aha ngaha ntabwo urimo gushimisha Imana, warangiza ukagenda nabi, ugahura n'iki, ugahura n'akaga. Ariko birumvikana ko muri aka kanya wagenda neza, ukaba umunyamakenga, ukaba umunyamakenga, ukihisha, wabona amakuba aje ukihisha. Oh, haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Wabona amakuba aje ukagira gute, ukihisha, ukihisha mu izina rya Yesu. Ngo utaraba noneho, ngo utaraba inararibonye arakomeza akagenda agahura n'akaga. Birumvikana yuko umuntu yakuburira akakubwira ikintu ugahita uvuga ati aba ni ba banyamitwe, n'ubundi turabazi, musenga iki, ibyo muba muvuga ni ibiki, agakomeza agahura n'iki, n'akaga, agahura n'akaga. Ariko reka twese tugire gute, tuba abanyamakenga. Haleluya, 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 haleluya. Njye ndashima Imana cyane kuko ari umugabo w'umuhanga, ni umukozi w'umuhanga. Imana ndayishima cyane kuko ari umukozi w'umuhanga, igira aho ikura, ikagira aho yicaza, igira aho yicaza, ikagira n'aho ikura. Haleluya, oh, haleluya, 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 haleluya. Hari akantu nigeze kumva ngo abantu b'iki gihe ngo basigaye ngo bariharaje, ngo ntabwo bagishoboye kuvuga ngo haleluya, ngo ni haririya. Haleluya, amen. Ugasanga abantu bagoretse indimi. Ako kantu nakumvise. Ngo ni ikibwiriza ngo cy'umuntu ngo wigeze kuvuga ngo hari intego zadutse. Haleluya, amen. Urugero nkanjye ukabona naguze agashati nk'aka uri kubona nambaye, ndakambaye ndaje mu rusengero, ni umunsi wa mbere nakaguze, ndavuze ati reka ngende njye kubemeza. Haleluya, amen. Oh haleluya. Vuga ati uyu munsi ngomba kujya gusenga kubw'iyi madiba naguze. Ngiye gusenga kubw'iki? Kubwa madiba naguze. Ntabwo ngiye gusenga kubw'iki? Kubw'umurimo w'Imana. Ahubwo ngiye kwerekana ishati naguze, narangiza nkabwira pasiteri cyangwa nkabwira diakoni, uyu munsi mu makanya ndashima Imana. Haleluya, amen. Nkajya kwicara aho bambona, nkatambuka bose bandeba, ngenda mfite ifiyeri. Haleluya, haleluya, amen. Oh haleluya, amen. Nkagenda mfite ifiyeri, agashati ngenda nkagira uku, ngenda nkazamura kugira ngo bose bakabone, nakugeraho nkakagera gutya, nagera kuri mugenzi wanjye akagira gutya, nkahita mvuga ngo haleluya, haleluya. Urumva ahantu tugeze, urumva ahantu dusigaye turi, ngo haleluya. Ibyo bivuze kubera iki? Kubw'agashati keza naje nambaye, naguze urukweto twiza n'utwa 30, nje ndi gukandagira kandi ukageza ku muntu nkamukandagira yaneba ku kirenge utihangane. Urumva ahantu tugeze. Haleluya, amen. Ndagira ngo tureke kwishushanya, tujye dukizwa dukijijwe. Nujya mu nzu y'Imana uvuga ati nubwo ngiyeyo icyo nkurikiye ni ikihe? Nkurikiye Imana. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo mumvugire amina. Amen. Haleluya, haleluya. Amina, amina. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, amen. Nawe ndagira ngo nkubwire ngo muri aka kanya waba inararibonye. Aho ugeze hose umuntu akagenda kuvuga neza, watambuka umuntu yanakubona akavuga ati uko biri kose Morodekayi arakijijwe, aho undi yakureba akavuga uti Gilbert urakijijwe, bitewe n'imbuto ugize gute umwerera. Haleluya, bitewe n'imbuto ugize ute berera. Ubu ngubu ndagira ngo Imana idufashe kandi dukomeze, itugire ibiti by'imyembe, itugire ibiti by'amapera, nirangize dutereke ku muhanda, utambutse wese atugire gute adusoromeho. Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo Imana ikugira igiti ku muhanda. Imana ikugira igiti ku muhanda. Imana igira igiti ku muhanda ujye usoromwaho na buri wese. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ndagira ngo muri aka kanya twese twihangane, duhamye Uwiteka Nyiringabo Imana, umuhamye mu bantu, umuhamye mu nzu iwawe, umuhamye mu muhanda, nugera no mu isoko ugire gute? Umuhamye. Ntabwo ngiye kure, ejo bundi nabonye ibintu birantangaza cyane. Nagiye haha n'ibiti Nyamirambo mu isoko, sanga umugabo arahari arimo arababwiriza, arababwira ngo Imana ikunda kera, none ngo wayibwira uti ngo karibu mu mutima wanjye shushu, ngirangize nkikaza neza kandi nkikakunezererwa. Haleluya, amen. Niba wumva yuko umushari wawe akunda kera ukamukoraho akanezererwa, n'Imana yihe kera imanuke mu mutima wawe. Haleluya, haleluya. Imana imanuke mu mutima wawe unezererwe n'Imana. Haleluya, haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen, amen. Muri aka kanya mvuze iri jambo rivuga ngo Umwuka Wera akamanuka, mpita numva afashijwe n'ikorasi ivuga ngo Mwuka Wera amanuka mu mitima yacu igire gute ibone, imitima yacu ibone. Haleluya. Ndagira ngo mumfashe gatoya turirimba kwa gakorasi iminota 2 yonyine, twongere dusubire muri mudu. Mwuka Wera manuka, manuka, Mwuka Wera manuka, manuka, Mwuka Wera manuka, manuka, imitima yakibone, abasore baragukeneye, abagabo baragukeneye, ababyeyi baragukeneye, imitima yakibone. Mwuka Wera, Mwuka Wera manuka, manuka, Mwuka Wera manuka, manuka, Mwuka Wera manuka, manuka, imitima yakibone. Haleluya, Amen. Oh haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ndagira ngo iyi ndirimbo igufashe, umwuka wera kumanukire, umwuka wera amanukire mu mutima wawe, kugira ngo umutima wawe ubashe kugira ute? Kubona. Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo umwuka wera kumanukire mu mutima wawe hagire gute? Habone. Umwuka wera kumanukire mu mutima wawe habone. Umwuka wera bamanukire, umwuka wera tumanukire mu mutima hagire ute? Habone. Umuririmbyi yari ari mu mwuka arangije araririmba ngo mwuka wera manuka manuka mu mitima yakibone. Abasore turagukeneye, ababyeyi baragukeneye, abapapa baragukeneye, n'abana bato baragukeneye, abakobwa baragukeneye, kugira ngo imitima yacu igire ute? Imitima yakibone. Oh haleluya, haleluya. Kugira ngo imitima yacu ibone. Uwiteka turakwinginze kugira ngo umanukire mu mitima yacu, imitima yacu igire gute? Ibone. Birumvikana yuko ubu ngubu umwuka wera yakumanukira, umwuka wera akakumanukira, akaza mu mutima wawe, akicarana nawe agatuza. Haleluya. Amen. Umwuka wera yakugose ukora icyo utabashaga kugira gute? Gukora. Nubwo bavuga ngo uhagarikiwe n'ingwa aravoma, ariko umwuka wera duhagarikiye natwe tuba tumeze nk'abantu bahagarikiwe n'ingwe. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Birumvikana yuko yaguhagarikira ikagutuma kwa runaka, ikagutuma ati genda ubwire Gilbert uti ndavuze ngo mpinduye amateka. Haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen. Ariko bambona ukuntu umeze ukavuga nimpinguka kwa Gilbert ari bunyice, ese ndahera hehe njyayo? Ku marembo haba bodyguard, ku marembo haba abasirikare, ariko simbona uko ndi bujyayo. Ariko Uwiteka Nyirinkabimana, umwuka wera yakumanukiye gira gute? Uratinyuka ukaza wemye, nta kibazo ufite. Wagera ukambwira uti Gilbert Imana irambwiye ngo ije guhindura iki? Amateka. Haleluya. Haleluya. Ndagira ngo mumbere uyu mugabo icyubahiro, ndagira ngo mumbere uyu mugabo icyubahiro kuko aragikwiriye n'ukuri. Haleluya, haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen. Niyo mpamvu turi kugaruka kuri iri jambo ngo mwana wanjye gira ubwenge kandi ushimishe umutima wanjye kugira ngo mbashe gusubiza. Birumvikana yuko ubu ngubu umuntu yakugeraho akagira gute? Birumvikana ko umuntu yakugeraho akakubwira ibintu, bya bintu akubwiye ukumva ntabwo bigufasheho, ukumva bya bintu akubwiye ntabwo bikureba, ariko akabivuga nk'uko abishaka, akabivuga nk'uko atabibwiwe, akabivuga nk'uko atabizi, akabivuga yihimbirize nkuru, akaza akabigukubitaho byose. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ariko yabigukubiseho, Uwiteka Nyirinkabimana aba ari mu ruhande rw'iburyo rwawe, agufasha akaboko, akagukomeza, akavuga ngo mwana wanjye witinya kuko ndi kumwe nawe, witinya kuko ndi kumwe nawe. Ubundi akagufata akagukomeza, ukagenda ugatinyuka ugakomera. Burya ijambo ry'Imana riradufasha kandi rikadushyigikira. Umunsi w'ejo niwo twize ijambo ry'Imana ngo hunga udapfa. Haleluya. Amen. Ngo hunga utagira gute? Udapfa. Hunga udapfa. Uyu munsi turi kwiga ku ijambo rivuga ngo gira ubwenge, ube umunyamakenga, nubona amakenga, nubona amakuba ugira ute? Wihishe. Udakomeza ukaba nka wa wundi utaraba inararibonye, ukomeza akagenda agahura n'iki? Agahura n'akaga. Njye muri aka kanya ntabwo nifuza guhura n'akaga. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Njye muri aka kanya ntabwo nifuza guhura n'akaga kuko ndashaka kuba inararibonye. Ndashaka kuba umwe mu bana b'Imana, nkagira ubwenge, nkashimisha umutima wayo. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Nkashimisha umutima wayo, ikabasha gusubiza ugize gute? Uyitutse. Haleluya. Amen. Ndagira ngo ngushishikarize muri aka kanya ko nawe waba umwana w'Imana, ukaba umwe muri bo, ugakomera, ugakomerera mu maboko y'Imana, ukumva umerewe neza kandi uratuje. Ngo amaboko y'Imana ngo ni maremare cyane kandi ngo ni magari cyane. Haleluya. Amen. Ngo amaboko y'Imana ni maremare kandi ngo ni magari. Haleluya. Amen. Aka gakorasi ngewe ndakaririmba kandi nzajya nkaririmba ibihe byose, ngo amaboko y'Imana ni maremare, ngo amaboko y'Imana ni magari cyane, kuko abasha gukora hirya akazana hino, akabasha gukora hariya akazana hano. Haleluya. Amen. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya. Amen. Amaboko yawe Mana ni maremare, amaboko yawe Mana ni maremare, ayiwe amaboko yawe Mana ni maremare, amaboko yawe Mana ni maremare, ayiwe amaboko yawe Mana ni maremare, amaboko yawe Mana ni maremare, amaboko yawe. maremare. Amaboko yawe Mana ni maremare. Amaboko yawe Mana ni maremare. Amaboko yawe Mana ni maremare. Haleluya, amaboko yawe Mana ni maremare. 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 Haleluya, amaboko yawe Mana ni maremare. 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 Haleluya, amaboko yawe Mana ni maremare. Amaboko yawe Mana ni maremare. Amaboko yawe Mana ni maremare. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen, amen. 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 Haleluya. Amen. Imana ni maremare. Ni maremare cyane. Abasha gukora hirya akazana hino, akabasha gukora hano akegeza hano, agakora hano akazana hano, agakora hano akazana hano. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Birumvikana ko ukuboko kwawe kutakora hanze, birumvikana ko ukuboko kwawe kutagera hari imbere, ariko amaboko y'Imana akora imirimo mu Ruhengeri, agakora imirimo i Rwamagana, agakora imirimo i Kigali, agakora imirimo i Kibungo, kandi twese tukabona amaboko y'Imana. Oh, haleluya, haleluya. Amen, amen. Oh, haleluya, haleluya. Amen, amen. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Mvugira ngo haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Muri aka kanya njye mpise numva amaboko y'Imana ankozeho muri aya masaha. Amaboko y'Imana hari ibyahinduye ku buzima bwanjye. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Ndagira ngo nawe ubwire mugenzi wawe amaboko y'Imana ngo ntagira icyo ahindura ku buzima bwawe. Amaboko y'Imana ntagira icyo ahindura ku buzima bwawe. Ahindura ubuzima bwacu, agira icyo ahindura ku buzima bw'abakristu, agira icyo ahindura ku buzima bw'abapasiteri. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amina, amina. Amen. Yesu nabane natwe kandi akomeze kuturinda kandi anaturengere. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Amina, amina. Amen. Ni byiza cyane yuko amaboko y'Imana yaba maremare cyane akadufasha kandi akadushigikira. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Amaboko y'Imana ni meza cyane kandi aranafasha, aradukomeza mbese muri make. Amaboko y'Imana ni meza cyane kandi agira gute? Aradukomeza. Aradukomeza. Kandi aranafasha. Haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Nagira ngo nkubwire ngo muri aka kanya nawe amaboko y'Imana yagira gute? Amaboko y'Imana yakugeraho. Amaboko y'Imana yagira icyo ahindura ku buzima bwawe. Amaboko y'Imana yagira icyo ahindura ku buzima bwanjye. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ndafashijwe cyane n'iri jambo, ni ukuri riramfashije cyane kuko wumve ngo rishinze imizi mu mitima yanjye, rishinze imizi mu mutima wanjye. Nawe ndagushishikariza ngo rishinge imizi mu mutima wawe. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Rishinge imizi mu mitima yacu kandi tunezererwe twese. Utavuga ati uyu munsi amaboko y'Imana yangezeho, amaboko y'Imana uyu munsi yabaye maremare cyane, amaboko y'Imana uyu munsi yakoze imirimo n'ibitangaza. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Amaboko y'Imana ni maki, ni maremare cyane. Bakristo bavandimwe rero, iyo mubona nkunda gufashwa cyane gutya nuko nibuka hari ibyo Imana yankoreye. Haleluya. Amen. Nuko hari ibyo Imana yankoreye. Imana yankoreye imirimo n'ibitangaza. Nabonye ukuboko kw'Imana. Wowe ushobora kumva ukumva umudiho ngo amaboko y'Imana ngo ni maremare ataranagukoraho, ariko njyewe wakozweho n'amaboko y'Imana nzi ukuntu ari maremare cyane, nzi ukuntu amaboko y'Imana ari magari cyane, nzi ukuntu amaboko y'Imana yankozeho akanterura. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Ndagira ngo nkushishikarize nawe usaba umwuka wera amaboko y'Imana gukoreho, amaboko y'Imana gusige, amaboko y'Imana kwambike, amaboko y'Imana kugaburire, amaboko y'Imana abane nawe mu buzima bwa buri munsi. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ndagira ngo umwuka wawe wera, wowe Mana uri mu ijuru, umwuka wawe wera umanuke. Umanukire muri aba bakirisitu, umanukire mu bapasiteri bari hano, umanukire muri bashiki bacu, natwe utumanukiremo. Umwuka wawe wera uze utugote, umwuka wawe utwemeze buryo ki tugomba kwemera icyaha, umwuka wawe wera utwemeze buryo ki tugomba gukomera mu gakiza, tukabaho dukijijwe, tutishushanya, tutariganya. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Hari igihe kizagera abantu batinye guhinguka imbere y'Imana, batinye guhinguka imbere yayo bitewe n'ibimwaro n'amasoni n'ibikosa bakoze. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Uramuririmbyi akunda kumfasha cyane, mwongera nkamugarukaho, icyo gitero kiramfasha we. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo bazatinya guhinguka imbere ye, bazahinduka ubwoba busa, no kwiyambura iyo myambaro mibi Yesu atwambikiye y'ubukwe. Woge wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yatwuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Mbariza mugenzi wawe ngo mbese imyambaro yawe irameshe. Si imyambaro yawe irameshe. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Ndagira ngo ngushishikaze wisuzume muri aka kanya. Imyambaro mvuga ntabwo ariyo pantaro wambaye, ntabwo ariyo kabutura wambaye, ntabwo ari uwo mupira wambaye. Ndagira ngo wisuzume mu mutima wawe, urebe niba umutima wawe umeze neza, urebe niba nta kizira kikubuza kwegerana n'Imana, urebe niba nta kizira kikubuza gusabana n'Imana. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Ndakwinginze kugira ngo umwuka wera amanukire mu buzima bwacu, aturinde kandi aturengere, nawe ubashe kwegerana n'Imana, ubashe gusabana n'Imana, ubashe kunezeranwa n'Imana. Haleluya. Amen. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Ubashe kumvikana n'Imana, ubashe kugirana kominikasiyo n'Imana. Nugirana kominikasiyo n'Imana bizagufasha. Wumva urabohotse, ijambo ry'Imana nirikugeraho urizigame. Indirimbo y'Imana nitambuka ntuzakurikirane ya miziki, ahubwo uzakurikirane ubutumwa buri muri ya ndirimbo. Haleluya. Amen. Ese ubwo umuntu akuririmbiye akakubwira ngo mbese warogejwe, wogejwe n'amaraso ya Yesu, ukumva ko kananga, ukumva yuko amaraso ari amaraso, ariko amaraso ni yayandi yatumerewe ku musaraba i Golgotha. Haleluya. Amen. Ukareba niba koko muri iyi minsi ubanye n'Imana neza, ukareba niba kominikasiyo yawe n'Imana birimo guhura. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ukareba niba koko ibyo uri gukora bigendanye n'ibyo Imana ishaka, ibyo uri gukora niba bigendanye n'ibyo Imana igushakaho. Haleluya. Amen. Hari abantu tugendera mu kigare, hari abantu bagendera mu kigare, tukagendera mu kigare twese tuvuga ngo turakijijwe ariko tudakijijwe. Haleluya. Amen. Tukigira ngo turibo kandi tutaribo, ariko ndakwinginze kugira ngo kuri uyu munsi wamenye ko utari uriwe, ndakwinginze kugira ngo umenye ko uriwe, ubewe kandi uhamye. Haleluya. Amen. Uhamye kandi wumve ko bikurimo, uhamye no muri bagenzi bawe, ubabwira uti uti nezerewe n'Imana mu mutima, bitewe n'uko uyu munsi amaboko y'Imana yankozeho. Haleluya. Amen. Bitewe n'uko amaboko y'Imana uyu munsi yanyambitse, amaboko y'Imana yangaburiye, bitewe n'uko yayabonye. Haleluya. Amen. Ubu ngubu ntabwo waza ngucimagize nguvuga ngo Gilbert uri umuntu mwiza kandi ntari umuntu mwiza, ariko umunsi wabonye ubwiza bwanjye ukwiriye kugenda ubuvuga ahantu hose, ukavuga ati babyemere cyangwa ntibabyemere, ariko ubwiza bwe bugize gute? Buragaragara. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ndagira ngo muri aka kanya dusenge isengesho, tuzamure isengesho tuvuga ngo turakwinginze Mwami Imana, muri aka kanya. Turakwinginze kugira ngo imyambaro yacu igire gute? Ibimeshe. Turakwinginze kugira ngo amaboko yawe niba ataratugeraho, amaboko yawe Mana tugereho, amaboko yawe maremare atwambike kandi adusige, adushyireho ubwiza bwawe, adushyireho ineza yawe. Aho tugeze nibatubona bavuga ati ngo bari abantu bafite ubwiza bw'Imana. Oh haleluya, haleluya. Amen. Oh haleluya, haleluya. Amen. Ndakwinginze, hari igihe uzareba umwana w'umuhungu uriho amavuta y'Imana, uriho amaboko y'Imana, amaboko y'Imana yakozeho. Haleluya. Amen. Wamwitegereza ugahita uvuga ati oh, uti amaboko y'Imana ni maremare. Bitewe n'imirimo n'ibitangaza, birashoboka ko waba uri umushomeri utagira n'akazi k'ikiyede, ejo bakakubona utwaye imodoka, ejo bakakubona uri mu bindi gahunda, ejo bakakubona uri mu zindi serivisi, barangiza bakavuga uti amaboko y'Imana ni maremare. Haleluya. Amen. Ukavuga ati amaboko y'Imana ni magari cyane, kubera yuko yahinduye ubuzima, yanguye mu kiyede, yangejeje mu gifundi, yanguye mu gifundi, yangejeje mu cyenjenyeri. Oh haleluya, haleluya. Amen. Imana iteza intambwe. Niba uzi ko wiga ishuri rya mbere ukarivamo ukajya mu wa kabiri pirimeri, ntabwo ari segonderi. Haleluya. Amen. Abanyeshuri barimo aho ngaho mutwumve neza. Ukava muri pirimeri ukajya muri segonderi, ukava mu wa mbere segonderi ukajya mu wa kabiri segonderi. Iyo witwaye ku Mana neza, n'Imana igenda iguteza imbere mu buryo bw'umwuka, ikaguteza imbere mu buryo bw'umubiri. Haleluya. Amen. Niba warotaga ejo ugatangira kwerekwa, niba werekwaga ejo bundi ugatangira guhanura. Haleluya. Amen. Ugafasha Imana kureba mu mitima y'abantu. Haleluya, haleluya. Amen. Ugafasha Imana kureba mu mitima y'abantu. Oh haleluya, haleluya. Amen. Ugafasha Imana kureba mu mitima y'abantu. Haleluya. Amen. Mureke rero dusoze kuri uyu munsi dusenge, ariko ndakwinginze kugira ngo utahane ijambo rivuga ngo amaboko y'Imana ni maremare, kandi utahane n'ijambo rivuga ngo mwana wanjye genda ugire ubwenge kandi ushimishe umutima wanjye. Haleluya. Amen. Mureke dusoze dutahe nawe ubutaha. Haleluya. Amen. Reka twiragize Imana tugende mahoro, nta gikuba gicitse. Uwiteka uri urakiranuka, uri umugabo w'umuhanga, uravuga bikaba, ategeka bigakomera, igiti cy'inganzamarumbo. Turakwiyeretse muri aka kanya kugira ngo ubane natwe. Mwuka wawe wera watuyoboye kandi wanaturengeye. Ubu tugiye gutaha, dutandukane kubw'umubiri ariko kubw'umwuka duhurire iwawe mu ijuru. Komeza ubane natwe, umanuka umanukane nawe, uzamuka uzamukane nawe, usigara usigarane nawe. Ukomeze kubana natwe, urambarare mu nzira dutambuke, nitugera mu macumbi yacu tugihumeka umwuka w'abazima, turagushima kandi tuguhimbaze. Ntabwo twagutotesha amagambo nk'ugutegeka, ibyo dusaba urabizi. Utweze kandi udutunganye, uduhe umugisha, bana natwe kandi uturengere, ni kubwawe Yesu watubambiye. Urakoze. Amina, amina. Murakoze kubana natwe.